Alleluia. Mana yacu habwe icyubahiro. Nkunda indirimbo ariko by'umwihariko nkunda indirimbo mwongeri ya korali tugisiyoni. Igihe baririmbaga indirimbo ya mbere n'iya kabiri natekereje nti nibagiwe kubandikira agapapuro ngo mbasabe indirimbo umwongeri. Ariko igitumye nezererwa Imana kurutaho nuko yabonaga ko nyishaka. Maze bagiye kuririmba indirimbo za kabiri bayiheraho. Biranjohera Yesu niwe mwongeri wanjye. Haleluya. Niyo naca mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ntacyo nzatinya. Baririmbaga nkumva bari kunzamura nkumva ndi gufashwa. Mwabonye wenda nongoreraga gakuba namubwiye nti ndafashijwe. Namwe birashoboka ko muyikunda cyangwa mukunda n'indi, ariko kubakunzi b'indirimbo ndabararitse mu ijuru hazaba hari igitaramo gitangaje. Haleluya. Hari igihe korali ziza zikaririmba nkanezerwa nkaryoherwa izo nzi nkaririmba nkavuga nuko ryohewe hari zitaje. Ubwo wenda bakurikiye Yesu nibo baririmbye tugisiyoni ntibihari n'izindi n'izindi, maze nkavuga ntibizagenda gute turi mu ijuru. Izi Rwanda zimahanga imwivaho indijaho abamarayika baririmba ntuzabureye. By'umwihariko ndashimira abayobozi banjye bikarembuye bagiye bantera imbaraga, bagiye banyereka ko banshyigikiye. Imana ibahe umugisha. Kuba muri aya materaniro turi kumwe n'umukuru w'itorero wavuye ikarembure, tukaba turi kumwe n'umuyobozi w'icyiciro cy'abagore n'abakobwa bavuye ikarembure, biranjoheye kandi mbasabiye umugisha w'Imana. Nimutekereze ko baje kubera yuko ndi hafi. N'igihe nari Musanze baraje. Haleluya. Duterana imbaraga tugashyigikirana. Uyu murimo si uwacu, ni uw'Imana. Izina ry'Imana nirishyirwe hejuru. Tugiye kuganira ku gitangaza cya Yesu cyo kuzura abapfuye. Reka dusenge Imana. Mwami Imana yacu ikomeye, umuremyi n'umukiza, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Ugiye kuvuga natwe tugiye guceceka. Tugiye kugutega amatwi kuko hari icyo ushaka kudukorera. Ntiduhushe intego. Jambo ryawe risoza icyo ridutumyeho. Mwuka wera n'ubundi agaragare ko ari kumwe natwe mu izina rya Yesu. Nagiye muri Bibiliya ndi gushaka abantu Yesu yaba yarazuye, maze umuntu wa mbere Yesu yazuye musanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka mu gice cyaho cya munani uhereye ku murongo wa 40. Mutware w'isinagogi witwa Yayiro yari azi yuko muri Yesu harimo imbaraga izura abapfuye, maze Yayiro ajya kureba Yesu aramubwira ati mfite umwana umwe w'ikinege w'umukobwa agize imyaka 12 y'ubukuru, arwaye indwara yenda kumwica. Maze Yayiro ararika Yesu ngo aziwe mu rugo. Yesu yakiriye iryo rarika maze ajyana na Yayiro, ariko igihe bari bari mu nzira bataragera kwa Yayiro haje indi mbabare irabyigana ikora ku myenda ya Yesu, maze Yesu yumva imbaraga ikizimugabanutsemo arahagarara. Igihe yarahagaze arabaza ati ninde ungozeho? Abigishwa bati abantu bari kukubyiga none nawe uri kubaza ngo ninde ugukozeho? Yesu ati hari ungozeho, menya yuko imbaraga ikiza ingabanutsemo. Ariko umugore wari muri abo bantu abona yuko Yesu ntaho ahishwa, araza mujya imbere amubwira ko ari we umukozeho, amusobanurira uburwayi bwe, amubwira imyaka bumaranye, amubwira abaganga yagezeho, ndetse amubwira yuko akize muri ako kanya. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Yesu yaramubwiye ati mwana wanjye kwizera kwawe kuragukijije. Ndagira ngo mbabwire ibintu bibiri byatindije Yesu mu nzira. Mu gihe Yesu yari ari kwerekeza kwa Yayiro, imbaga y'abantu benshi bamubyigaga yamubuzaga gutera intambwe vuba vuba biri mu byamutindije ntiyagera kwa Yayiro vuba. Abamukeneragaho ubufasha bamutangiriraga mu nzira, harimo umugore wamukozeho, izi mbabare atashoboraga gucaho biri mu byamutindije ntiyagera kwa Yayiro vuba. Byatumye nibazane byari bimeze bite mu mutima wa Yayiro. Ari kubona Yesu ahagaze mu nzira, azi ko yasize umwana we yenda gupfa, yumvaga yabwira Yesu ati hute tera intambwe ya vuba vuba, umwana wanjye n'umwe nasize yenda gupfa. Ariko Yesu agahagarara agatangira kubaza ngo ninde ugize ute?
Igiteye agahinda nababwira nuko igihe Yesu yabwiraga umugore ngo mwana wanjye kwizera kwawe kuragukijije atarasoza ayo magambo intumwa yavuye kwa Yayiro iraza yongorera Yayiro wari uhagaze iruhande rwa Yesu yumva yamukurura akaboko maze iyo ntumwa ibwira Yayiro ngo wirushye umwigisha umwana wawe bimaze kugenda gute amaze gupfa ntabwo nzi uko bari kwitwara ariko Yesu araho asoma imitima amenya agahinda kari mu mutima wa Yayiro abona uko ari kwiburanya mu mutima we amukora aramubwira ati witinya izere gusarakira Yesu yarakomeje ajya kwa Yayiro igihe yageraga yatanze amabwiriza yaravuze ati mu nzu hari bwinjiremo Petero na Yohana na Yakobo na se w'umwana na nyina w'umwana maze igihe bari bageze aho umwana aryamye Yesu arahamagara aravuga ati mukobwa ndagutegetse byuka nguwo mwanya imitsi itangira gukora umutima uratera mu mubiri we hahinda umushyitsi gakanguka n'akari gasinziriye gahoberana na se na nyina izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro hari undi muntu wa kabiri Yesu yazuye aboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka ni mu gice cyaho cya karindwi ku murongo wa cumi n'umwe Bibiliya itubwira ko Yesu yari ari ku irembo ry'umudugudu witwa Nayini maze ngakubitana n'abikoreye ikiriba abatwaye uburambo uwari wapfuye yari umwana w'ikinege kandi nyina yari umupfakazi ngo abantu benshi bo mu mudugudu bari bamuherekeje maze Yesu amubonye amugirira imbabazi haleluya ntabwo uyu mugore yabibonye ngo abone ko Yesu amugirira imbabazi amaso yari yahumishijwe n'amarira yari afite agahinda kenda guturitse umutima we ariko Yesu arabyatura aramubwira ati wirira mucye muzana amatwi meza niba winjiye muri uru rusengero ufite agahinda niba winjiye muri uru rusengero ufite amarira niba umaze iminsi uryama ntusinzire niba biri kukunanira kwihangana ukarira wakwizeye muri uyu mwanya ko ari wowe Yesu abwiye ngo wirira maze Yesu aratambuka yegera ikiriba gikoraho abakikoreye barahagarara aravuga ati muhungu ndagutegetse byuka wari upfuye arabaduka Yesu amuhereza nyina barahoberana izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro ndagira ngo mbabwire agahinda kari muri uriya mutima uriya mugore ntago ari inshuro ya mbere yari agiye kwirimbi yari aherutseyo guhamba umugabo we yari yarasigaranye muhira n'agahungu kamwe ka gahungu nako karapfa yari asizeho ingufuri yari aherekeje ibyiringiro bye rukumbi ku irimbi icyasaga nk'ikimubereye cyiza ni ukwigumirayo kuko abe bose niho yari abajyanye ariko ka gahinda twagiye tugira inshuti zitashoboye kumva uburemere gafite ya mibabaro twagiye dukubitana nayo Yesu arabizi kandi abizi ku rugero rwabyo niyo mpamvu no muri iri teranira guhumurije akubwira ngo wirira izina rye nirishyirwe hejuru ntabwo nzi ikiganiro uriya mugore yaganiriye n'umuhungu we gusa bafatanya akaboko bisubirira Nayini bagenda baseka umenye yaramubwiraga ati nari mfite umubabaro mwinshi umenye yaramubwiraga ati numvaga nari butahe ntabwo nzi ibyo bavuganye ariko icyo nasobanukiwe ni uko Yesu n'urupfa rutegeka izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro umuntu wa gatatu Yesu yazuye ari mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana mu gice cyaho cya cumi na kimwe n'uwitwa nde n'uwitwa Lazaro muri Yohana mu gice cya cumi na kimwe Yesu yari ari mu murimo arangije abwira abigishwa ati nimuze dusubire i Yudaya baramubwira bati mwigisha ab'i Yudaya ubushize bari baguteye amabuye none uri kuvuga ngo dusubire i Yudaya arababwira ati nimuze tujye i Yudaya ugenda ku manywa ntasitara kubera ko haba habona maze arababwira ati nimuze tugende njye gukangura Lazaro baramubwira bati Lazaro mwihorere niba asinziriye azakanguka nyamara Yesu yavugaga iby'urupfu rwa Lazaro
abonye yuko batabyumvise arababwira ati Lazaro yarasinziriye Lazaro yarapfuye maze Toma witwa Didumo abwira abagenzi bati rero nakundi nimuze tujyane na Yesu ubwo turemera no gupfana nawe ndagira ngo babwire inkuru nziza mu rupfu rwa Lazaro agakiza kari kagendereye Marita izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro Marita amenye inkuru yuko Yesu ari kuza mu rugo rwabo maze aza kumusanganira bakubitanira mu nzira aramubwira ati yuhaba Yesu musaza wanjye ntagaba yapfuye kubera iki yari abizi ko na Mariya igituro cye kiba cyaramezeho ibiti yari abizi ko muri Yesu hari mwimbaraga aramubwira ati yuhaba iyo uza kuba warahageze akirwaye ntabwo urupfu rwari kumutinyuka iyuhaba ntabwo musaza wanjye aba yarapfuye Yesu aramubwira ati musaza wawe azazuka Marita ati ibyo ndabizi yari azi iby'umuzuko abwira Yesu atazazuka nibyo ariko azazuka ku munsi w'imperuka Yesu amubwiriza ikibwirizwa kigufi Chobara kutaza gukoresha umwanya munini ariko abakize ntibakijijwe n'ibibwiriza birebire upfe gusa kuba wazanya amatwi meza Yesu yabwirije Marita Matayo Yohana igice cya 19:25-26 aramubwira ati ninje kuzuka n'ubugingo unyizera niyo yaba yarapfuye azabaho kandi unyizera ukiriho ntacyo azaba haleluya Ngiki kibwirizwa kigufi kihanishije Marita nijya kuzuka n'ubugingo unyizera niyo yaba yarapfuye azabaho kandi ukiriho unyizera ntacyo azaba Yesu amaze kubwiriza arihanisha twarabikoze n'uyu mugoroba ndaza kubikora yihanisha Marita aramubwira ati mbese wizeye ibyo Marita ati ndizeye nizeye kuri Kristo w'Imana ukwiriye kuza mu isi Zina ry'Imana yacu ririhimbazwe baramanukana Marita amaze kwihana Mariya nawe amenya ko Yesu yaje aza kumusanganira akimugera iruhande Mariya abwira Yesu ati yuhaba ntabwo musaza wanjye aba yapfuye iyuhaba nanjye kuba ndiho ni wowe mbikesha iyuhaba ndabizi iyuhaba nzimbaraga kubamo iyuhaba ntabwo aba yapfuye ariko nimubyitegereza neza Nta kiganiro kinini Yesu yagiranye na Mariya bari basanzwe baziranye yari yaramubabariye ibyaha yari yaramwizeye nk'umwami n'umukiza yabwirije Marita kuko ariyo barutarakira Yesu nk'umwami n'umukiza ariko ntiyatinda avugana na Mariya barakomeza bajya imuhira bagezeyo Yesu asanga abantu bakubise buzuye bari kurira maze Bibiliya atubwira ngo Yesu agira ate ararira yarishijwe n'iki Ntabwo yarijijwe n'amarangamutima ya kimuntu. Yesu yitegereje intumbi ziririnda intumbi. Maze agira ate yitegereje abasiga marira ku mazi, basiga amazi ku mazi igihe twagize ibyago ngo tubone ko babaranye natwe. Nyamara agahinda kacu katageze mu mitima yabo. Abona abantu b'indyarya bari bicaye barira kwa Lazaro. Maze Yesu agira ate ararira. Arababwira ati nimunyerekaho mwamuhambye. Bageze arababwira ati nimukureho igitari. Ariko Marita mushiki wapfuye aravuga ngo ageze ate aranuka. Yesu akebuka Marita. Yari amaze kwihanisha mu kanya gato gashize. Aramubwira ati Marita sinakubwiye. Ko niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana. Yesu yongera gutegeka ati nimukureho iki? Mukureho igitari. Kuki Yesu yabategekaga gukuraho igitare reka mbabwire yari afite ububasha n'ubushobozi bwo kubwira ibuye atigirayo ibuye rikigirayo yari afite ububasha n'ubushobozi bwo kubwira ibihumbi n'ibihumbi by'abamarayika bera bamuri iruhande akabategeka ati nimukureho igitare ntiyakoresha ubwo buryo yari afite uburyo bwo gutegeka amaboko atagaragara agaterura igitare ntiyakoresha ubwo buryo kuki Imana yaciye ihitamo yuko tugira uruhare mu gakiza kacu nabyo ni urukundo rw'Imana izina ryayo nirihabwe icyubahiro Yesu uyu mwana wa Yayiro bati n'ubundi ntiyari yapfuye Yesu uyu mwana w'umupfakazi bati twabyumvise n'umupfuye aragishyushye Lazaro arapfa ku munsi wa mbere Yesu ntiyahagera umunsi wa kabiri Yesu ntiyahagera
yahageze ku munsi wa kanaho umuvandimwe warazara avuga tumva aranuka ageza ate Yesu arababwira ati nimukureho igitare bakuyeho igitare niyahita akora igitangaza yarabaretse kugira ngo umuntu uko warazara ubagera mu mazuru bemere neza ko Lazaro yapfuye yabaye baretse gato ngo bitegereze babone ko intumbi ya Lazaro itanyekanyeka maze bakuyeho igitare ararara mareba kwa data haravuga ati mana ndagushimye kunyumvise nari nsanzwe bizi kunyumva ariko mbivugiye kugira ngo abari aha bizera yuko ari wowe wantumye arangije arategeka ati Lazaro sohoka bagiye kumva bumva ikintu kiranyeganyeze bagiye kubona babona ikintu cy'umweru kirazamutse yari Lazaro wari uzingazingiye mu myenda yabuzwaga kugenda n'uburyo bamuhambiri Yesu arategeka ati nimumuhambure maze Lazaro ahoberana n'abashiki be ahari amarira havuga impundu izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro naribajije nari ko Yesu ko yazuye abantu bake n'abataramushatseho ubufasha yabikoreye iki nashatse kumenya abantu Yesu yahumuye ntangira kubabara mu butumwa bwiza mbona babari timayo mbona impumyi mbona izindi nyinshi ntago nigeze nshobora kubona umubare w'abantu Yesu yahumuye narebye abantu Yesu yakijije barapfuye amatwi mbona umubare mwinshi nashatse kubara abantu bari bamugaye ingingo maze Yesu akabakiza maze ndi gusoma isomo rimwe ryo mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ngo akiza n'ibirema byinshi nyoberwa umubare ariko ngiye kureba abantu yazuye nsanga yazuye abantu batatu gusa ndibaza ariko ari bake ndibaza ni ukubera iki icyo umwuka yafashishije nanjye ndakibafashisha muri uyu mugoroba haleluya wagira ngo ni bake ariko si bake nta hantu na hamwe haba umupfu Yesu atazuye umuntu ibyo twavuga mu zindi ndimi ngo sample hamwe hakura umwe ahandi hakura undi ahandi hakura undi ngo atwereke ko ahantu intumbi ziba hose agerayo izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro uwa mbere wa Yayiro yamuzuye amusanze mu nzu amusanze he uwa kabiri w'umupfakazi bahuriye mu nzira bari basohotse mu irembo ry'umudugudu na yindi bari barakeje ku irimbi bataragerayo Yesu batangirira mu nzira aramuzura izina rye nirihimbazwe uwa gatatu witwa Lazaro Yesu yamusanze mu gituro amaze mu iminsi ne yose yaranutse Lazaro nawe Yesu aramuzura izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro ndakira ngo mbabwire ikintu gikomeye kiri muri ibi bintu abantu bashoboraga kwibaza batari ko se ibi bintu uko byabaye kera ko abantu yabazuye bakongera bagapfa kubigarukaho muri aya materaniro yacu bivuze iki Yesu yabwiririje mu iteraniro ry'i Yerusalemu adahagaze mu irimba ari mu rusengero abwira abantu bacigatiye ibitabo bamaze imyaka n'imyaka ari abayobozi b'idini arababwira ngo mwabapfumwe mwabakimwe mwabapfumwe ndetse igihe yabonekeraga Yohana mu kigisho twize ku mugoroba washize yaravuze ati abantu bibwira yuko bariho nyamara ari intumbi ari iki maze abanyarwanda nabo barabimenya baravuga ngo hari igihe umuntu apfa agize ate ahagaze ibyo abavuga ururimi rw'igifaransa bita mort vivant umuntu ashobora gupfa ahinga umuntu ashobora gupfa asenga umuntu ashobora gupfa yabaye itorero abantu bapfuye bahagaze kandi mu ntumbi zigenda abadatonze inyuma y'umwana wa Yayiro batonze inyuma y'umupfakazi abandi batonze inyuma ya Lazaro ariko bose Yesu arashaka kubazura izina rye nirihabwa icyubahiro abantu bapfiriye mu nzu ni bandi iyo unyuze iruhande rw'inzu nta bantu bari hanze barira ntabwo ushobora kumenya ko mu nzu harimo intumbi ushobora kureba ubwiza bw'inzu ndetse ugatahana igitekerezo kivuga ngo ningire ubushobozi iyi nzu nanjye nzayubaka nyamara utazi neza ko imbere muri yo harimo iki dore abantu bapfiriye mu nzu hari abantu biyambitse imirimo myiza hari abantu biyambitse ibikorwa ariko imitima yabo iri kure y'ubwami bw'Imana izo ni intumbi zo mu nzu intumbi za hehe
n'abapfu ababwiriza n'abapfu abapastoro n'abapfu abaririmbyi n'abapfu abadiyakoni n'abadiyakonikazi abantu barebye inzu gusa abantu barebye inyuma gusa baravuga batumva nuko atari twe dutanga ijuru ari twe turitanga Louise rwose twarimo ariko ntibagushuke ntago Imana ireba nk'abantu ibyo mwisi bashima ishobora kubireba ikabona yabigaye ndakira ngo mwuka wera gusange niba warapfiriye mu mutima wawe uwazuriye yayiro nawe akuzuri hari abantu bakora ibikorwa byiza hari abantu b'abanyampuhwe hari abantu bafite ururimi rwiza ariko imitima yabo nabo ubwabo babiziranyeho yuko ari abanyabyaha n'irumbi zo mu nzu Abanyarwanda rero baciye umugani baravuga ngo kuzuye umutima agasesekara hehe maze barongera abacudi baravuga ngo imitsi y'igisambira abazi mbese muzi umubare wayo ni ingahe ntabwo nzi icyo bashingiyeho nta nubwo ari ihame ryanditse ariko abantu benshi bazi yuko imitsi y'igisambo ari ingahe biba bivuze ngo ushobora kwibana ufatwe Inshuro ya kabiri ntufatwe ariko igihe kiragera kuzuye umutima akagasesekara hehe ku munwa maze ibyari imbere bikajya hanze uwari mu nzu agasohoka ibintu bikajya hagaragara murabizi izi ntumbi naha zirahicaye abantu batangiye kuvugwaho abantu batangiye kuganirwaho abantu bikorewe bajyanywe ku irimbi Yesu wazuriye umupfakazi abazuri barahari inama ziri guterana bakavuga batari ko naka ko yari umugabo w'intangarugero ibintu biri kumuvugwaho ni ibiki ubupfu bwasohotse bwagiye bwagiye hanze hari abasore bari kuganirwaho bakavuga batari kuriya ko yari umuririmbyi dushima ko yari umudiyakoni mwiza ko yari umudiyakoni kazi mwiza ingeso mbi ziri kumuvugwaho ni ibiki ubupfu bwasohotse bwagiye hehe abantu barabikoreye abantu barabaganiraho abantu babashyize mu mihezo abantu bari mu migayo kubera ubupfu bwasohotse kubera ubupfu bwageze hanze ariko mwebwe mwikorewe ntabwo icyizere cyarangiye uwazuriye umupfakazi abatangirire mu nzira maze abazuri ntabwo intumbi bayigenza intumbi baba bayihetse abo bapfumu bafite ku mutwe abo bapfumwirirwamo bavuga abo bapfumwirirwamo baganiraho murabahetse mugiye kubahamba ariko Yesu abatangirire mu nzira uwa gatatu Yesu yazuye musa mushiki we yari yabyanze aravuga ngo ageze ate ntago Marita yangaga Lazaro ariko yabaze iminsi amaze apfuye abwira Yesu atumva nkubwiri aranuka ubu hari abantu bapfuye bitewe n'igihe bamaze bapfuye bitewe n'ubupfu bwabo tuzi twanze gukuraho igitare Yesu ngo abazure kubera yuko tuvuga ngo bagize bate baranuka birashoboka ko ari umugore wawe baratubwira batari kose ko dufite amateraniro y'ivugabutumwa wa muraritse akazaza ko ahari wenda yakwihana ugasubiza utumva mbabwire ni umugore wanjye naramukuye twarabyaranye ariko uriye urwego agezeho rwo gukora ibyaha nimumwihorere ubuvuze ngo ageze ate aranuka birashoboka ko ari umwana wawe batari ko wa musinzi wa musambanyi wa mwana wakunaniye wa muraritse tukareba ko hari wenda muri amateraniro yakwihana wanze gukuraho igitare wanze kukigizayo n'ubundi uri kuvuga nka Marita ngo aranuka agize ate ariko reka mbabwire ntakure habaho Imana itakura umuntu Yesaya ati naho byatukura tukutuku azabihindura bimere nk'ubwo yabwiye intama abwira na Mariya yari ruharwa ntabwo dukwiye guca iteka ngo dukatire abantu rwo gupfa Yesu ashoboye kubazura atitaye ku munuko atitaye ku byaha bakoze atitaye ku gihe babimazemo izina rye nirihabwe icyubahiro mvuze aya magambo muri uyu mugoroba kugira ngo Imana ikumurikire ikwereke aho wapfiriye maze nawe usabe Yesu ubufasha birashoboka ko nta bantu babizi kuri umunyabyaha birashoboka ko umugabo wawe cyangwa umugore wawe atabizi birashoboka ko abamubana n'abamusengana batabizi
ariko niba umutima ugushinja ukagukomanga menya ko wapfuye wapfiriye mu nzu wapfiriye muri wowe imbere saba Yesu akuzuri niba abantu benshi bakugeraho bakakubwira bati ko wahindutse bakakubwira bati ibyo usigaye ubamo ni ibiki menya ko wapfuye uri mu nzira nibyo abantu benshi barabizi ariko amagambo menshi akuvugwaho ntabwo ashobora guhagarika imbaraga y'Imana yo kukuzura izina ry'Imana rihabwa icyubahiro birashoboka ko waje hano wizanye nta n'uwakuraritse nguzi baguciriyeho iteka baguhinduye Lazaro baravuze nguranuka ariko imbaraga ya Mwuka Wera yagusunitse ikakuzana n'ububasha bw'Imana bushaka kugukiza urupfu izina ry'Imana rihabwa icyubahiro reka dusoze iri teraniro n'isomo ryo mu butumwa bwiza bwanditswe mu byahishuwe Yohana umuhishuzi mu byahishuwe mu gice cya 22 ku murongo wa 11 Yohana yereka ibyahishuwe mu gice cya 22 ku murongo wa 11 baratwandikiye ngo iri somo ngiye kubasomera ni itangazo riteye ubwoba rigiye gutangazwa n'ijuru iri tangazo nta muntu uzashyiramo imbaraga zo kutaryumva usinziriye azakanguka abanze kuritega amatwi uwugiye mu mirimo izahagarara kugira ngo abanze kuritega amatwi utwaye imodoka ipine n'izikara agatabanje guhagarara ngo abitege amatwi umwanya wose igikorwa cyose uzaba urimo uzatega amatwi itangazo riteye ubwoba rigiye gutangazwa n'ijuru rivuga ngo ukiranirwa aguma kirate uwanduye mu mutima aguma kirate rizavuga ngo ukiranuka aguma kiranuke ndetse arivuge ngo uwera agume yezwe Imana yacu ihabwa icyubahiro iri somo ribishyira abanyabyaha mu byiciro bibiri rigashyira abantu b'Imana mu byiciro bibiri mbese abanyabyaha bibiliya yavuze abakiranirwa bagiye kubwira ngo mwahisemo gukiranirwa nimugume mukiranirwe ni bande naba basinzi n'abasambanyi n'abiyahuzi ibiyobyabwenge twateguye amateraniro yivuga butumwa abantu batanga ibyabo abantu batanga umwanya abantu batanga amafaranga n'abantu babageraho barababwira bati nyamara mwarimo kwiye kuza mugatega amatwi ijambo ry'Imana mukumva icyo mubabwira abo bantu banangiye imitima yabo bateranira araba radio ziravuga satellite ziravuga bahitaba kuguma mu byaha Imana igiye kubabwira ngo nimutuze muteka nta uri bwongere kubakomanga no kubabuza amaho mwahisemo kuba abanyabyaha nimubigume mu byiteka ryose birababaje ariko abo n'ubundi barabizi ko ijuru nta mwanya barifitemo ibyabo ntibiteye ikibazo babazwa n'abandi banyabyaha bo ku rwego rwa kabiri abijuru rigiye kubwira ngo mwitanze igice mwatanze imibiri yanyu mwatanze amaboko yanyu mwatanze igihe n'ibyo mwarakinze nimwacuruje ku isabato mwararirimbye nimwabaye inkorabusa ariko mwabikoraga byose mwanduye mu mutima mutariyeguriye Imana mumaramaje none mwanduye mu mutima mugiye kwandura by'iteka ryose abo bantu barambabaza n'amateraniro bateranye n'amafaranga yabo batuye n'indirimbo zose baririmbye imirimo myinshi bakoze ariko bayikorera ku gukiranirwa Imana igiye kubabwira ngo igihe nabahaye kirahagije ijambo ryababwiye ko mwapfiriye mu nzu mwanga gusohokamo nk'uko nabikoreye umwana wa Yayiro abo bantu Yesu agiye gutanga itangazo avuge ngo uwanduye mu mutima aguma kirate Imana iturinde uwo muntu muri iteraniro gusa nezezwa nuko nubwo abanyabyaha bahari bakataje mu gukiranirwa no gukorera Satani iruhande rwabo hari abantu b'Imana bihanye ibyaha byabo bizera Yesu nk'umwami n'umukiza barakataza ntibahagarara barakomeza bagera ku rugero ruhanitse rwo gukiranuka ibyo bizeye babihamishije imirimo yabo abo bakiranutse Yesu agiye kubabwira ngo gukiranuka kwanyu kubaye ukwiteka ryose barahari barwanye intambara nziza nka Pawulo barinze ibyo kwizerwa bakoze ibyo bagombaga gukora byose bagaburiye abashonji bakoreye Imana bubatse insengero barabwirije bishingiye ku gakiza Imana yahaye imitima yabo bagerekaho ibikorwa byabo bitaye ku magambo ya Petero avuga ngo kwizera mukongera ingeso nziza barabitondekanya buri rwego bagera hejuru Imana igiye kubabwira ngo nabishimye birahagije
mubaye abakiranutse by'iteka ryose. Izina ry'Imana nirihimbazwe. Nezezwa n'abandi bantu Yesu azabwira ngo uwera. Umeze ate? Wiyeguriye Imana mu materaniro ivuga butumwa yo kukacira. Nta gihe kibonetse impanda y'Imana ihise ivuga. Kwera kwawe, uyu murongo wahisemo, uru rugendo watangiye, nubwo utaragerekaho ibikorwa. Izisiga Yesu araziteye nawe uzaba mu ijuru. Izina ry'Imana nirihimbazwe. Birashoboka ko wiyeguriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Maze ibyawe biba nk'iby'igisambo ku musaraba. Ntabwo wabonye akanya ko gukora imirimo. Wenda wahise usinzira ubuzima bwawe burarangiye. Utarajya muri korari, utarasura abarwayi, utaratanga ituro, utaratanga icyacumi. Ariko wahisemo kugera ikirenge mu cya Yesu. Abo bantu n'abera ijuru rizatangaza ngo uwera gume Yesu. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ndasaba ihagarikiye iri jambo. Mwuka wera gusanga. Akwereka aho wapfiriye niba ari mu nzu Yesu akuzuri. Niba ugeze mu nzira ujya kwirimba Yesu akuzuri. Niba umaze igihe kirekire upfuye ukaba waranukiye abo mu bantu, wanukiye itorero, wanukiye abaturage, wanukiye abo mukorana, wazuye Lazaro nawe akuzuri mu izina rya Yesu. Mwami Imana yacu ikomeye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimira ko urukundo rwawe rushaka kutuzura ngo tube bazima. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Ukiri mu isi werekanye ko n'urupfu rutegeka. Warupfiriye mu nzu waramuzuye. Uwo bajyanaga kwirimbi waramuzuye. Warumaze mu iminsi yaranutse waramuzuye. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Ntabwo ubushobozi bwawe bwagabanuwe n'abantu benshi wahaye ubufasha. Uko waruri n'uyu munsi ni kuri. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Ntabwo ibinyejana byinshi biciyemo byagabanije imbaraga zawe. N'uyu mwanya ushoboye kuzura abapfuye bahagaze ukabahindura bazima. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Abatambutse bakaza imbere bemeye neza yuko icy'umwuka bashinja kibahama. Baremera ko bapfuye. Bamwe bahishuriwe aho bapfiriye. Baremera ko bapfiriye mu nzu. Baremera ko bapfiriye mu nzira. Baremera ko bageze mu irimbi. Ariko wasanze abandi bagira bazima. No muri uyu mugoroba wongere utegeke. Abahungu bapfuye babe bazima. Abakobwa bapfuye babe bazima. Maze mwami, ubwo itangazo rigiye kuvuga gukiranuka, guma kiranuke. Bazabe bari muri uwo mubare ngo bazahabwe ubugingo buhoraho. Birashoboka ko nta gihe bazabona cyo gukora ibikorwa bishimwa nawe. Ariko kwihane kwabo ko muri mugoroba kwemerwe mu ijuru. Ngo nabo bazababera bazahabwa ubugingo buhoraho. Babane na Yesu bemeye guhamya muri uyu mugoroba. Mwuka akomeza akorane n'imitima yacu. Batsinzwe n'iri jambo bari kwigira shashya bagumye mu iteraniro. Imana iburize amahoro mu nzira ijya kurimbuka. Basange Yesu n'ababazuri. Unyemerere kandi nanone muri iri sengesho. Dusengere igihugu cyacu n'abayobozi bacu. Uhereye ku bayobozi bo hasi kugeza ku buyobozi bukuru bw'igihugu. Bayoborere mu kuboko kwawe. Komeza ubungure ubwenge. Komeza uduhere igihugu amahoro Mana. Wavuze yuko abantu nibakwiyegurira bamaramaje bagasenga. Uzabakiriza igihugu. Warakoze kugira amahoro. Ariko dukomereze aya mahoro Mana. Ukomeze udufashirize abayobozi. Mutekano ni wowe tuwukesha. Byose bigume mu kuboko kwawe. Ngabwo tugiye gusubira ku macumbi, ujyane na buri mwana wawe. Bagiye hafi n'abagiye kure, abafite uburyo bagenda nabo biri buze kugora. Bose marayika w'Imana bagume iruhande bafate ukuboko, abasoze mu macumbi yabo amahoro. Warakoze kubana natwe mu bihe bishize by'aya materaniro. N'iyi minsi ibiri isigaye uzakomeze kuba Imana yacu n'umukiza wacu mu izina rya Yesu.